guhaye ikaze mu kiganiro nanone ukaba uri kumwe na Sylvain nk'ibisanzwe. Hari utumenyetso tubiri tujya gusa ariko tudasa tutanasobanura bimwe ariko bijya kugira n'isano ibyo dusobanura. Utwo tumenyetso kamwe kitwa anki akandi kitwa umusaraba cross cyangwa se croix mu Gifaransa. Ko nje kukuganirira uyu munsi rero ni anki. Ushobora kuba waragiye kugura urunigi cyangwa se chenette biterwa no kubyita umukufi ukabona ahari akamenyetso kameze nk'umusaraba ariko kari hakaziga hejuru, kameze nk'inyuguti ya T hejuru hari hakaziga. Ako kantu kaba wakitiranye n'umusaraba ukakagura wenda uvuga uti ndi umukristo, ati uyu ndabona ari umusaraba wenda bashyizeho ubugeni bundi budasanzwe cyangwa wagenza gutya na gutya, ariko siko bimeze. Ako kamenyetso kitwa anki. Birashoboka ko nawe chenette wambaye iriho anki ariko ukabitiranya n'umusaraba kuko bicuruzwa kimwe bikanacuruzwa hamwe mu mashopa acuruza amashenete ariho imisaraba. Hari nawe usanga ari anki kandi nazo zirahenda, hari zo zikoze muri diamonds, muri zahabu na silver, ndetse biterwa n'ubushobozi bw'ushaka kuyigura cyangwa nahagiye kuyigurira. Aka kamenyetso rero nje kukakuganiriza. Aka kamenyetso ubundi ushobora kukabona nyine ukabonye ntukitegereza cyangwa ngo ntukiteho ngo ukamenye wabona ari umusaraba ukoreshwa mu Bukristo, ariko siko bimeze. Aka kamenyetso gafite amateka mu Misiri ya kera, kari akamenyetso k'ubupagani kuko ntabwo Abakristo bigeze bagakoresha, nubwo wenda nanone abahanga bamwe bavuga ko Ubukristo dufite n'ubundi iki gihe Roma yatuzaniye ari ubupagani bwa kera buvuguruye. Bakaba bavuga ko n'uyu musaraba dukoresha waje uvuye kuri anki yari isanzwe ikoreshwa mu Banyamisiri mu myaka 3000 bishize mbere yuko yizabaho. Reka tukuganire rero anki ni iki ubundi. Ijambo anki risobanura igisobanuro cy'ijambo anki ni ubuzima. Anki rero ako kamenyetso k'inyuguti ya T iri hakaziga hejuru cyangwa se umusaraba hejuru hari hakaziga usobanura ikimenyetso cy'ubuzima, bigasobanura ko ari ubuzima bw'iteka, ubuzima budapfa cyangwa ubuzima butagira iherezo. Akenshi rero ako kamenyetso abakabona cyangwa bakabona mu bishushanyo byo mu Misiri, ahari ibishushanyo bibajwe mu mabuye n'ibyometse ku nkuta, babona ko gashushanyo akenshi gafitwe n'abami ba Misiri abitwaga ba Farawo, nk'uko mu Rwanda twagiraga bitwa ba Musinga tukagira na Bayuhi. Mu Misiri ho rero abami baho bose babaha gatitire ya Farawo. Hari igihe umva ngo Farawo ngo Imana ngo yaramurushye mu nyanja, ukumva ngo musango yabayeho ngo kwa Farawo ukagira ngo wenda Farawo n'umwe. Akenshi bari ba Farawo benshi ariko wagiraga wese yitwaga Farawo ahubwo yafataga irindi zina. Ngira ngo abazi mu gihe cya Musa bazi ko ubundi Farawo wareze Musa bamuteye ku nyanja n'umukobwa we yitwaga Farawo wa mbere tutu Moses. Haje nabandi ba Farawo bitwa ukundi kuntu nkuko ari Musinga, akaba na Musinga ufite irindi zina rindi cyangwa ba Kigeli na ba Ruganzu. So twikomereze ku ngingo turiho. Anki rero yakundaga kugaragarwa ifitwe n'abami, bigaragaza ko abami bari bafite ubushobozi bwo gutanga ubuzima cyangwa kubwamburwa, cyangwa se anki ikagaragara ifitwe n'imana zitandukanye zo mu Misiri ya kera nka za Isis, Thoth ndetse n'izindi mana zitandukanye. Iki kimenyetso rero cyakundaga kugaragara mu buhanga bw'ibishushanyo byo mu Misiri yo hambere ndetse no mu nyandiko zifitanye isano no gushyingura. Ngira ngo ahari ni nayo mpamvu n'umusaraba dufite muri iki gihe ukoreshwa ku irimbi. Ubundi wakwibaza ngo umusaraba ko wa Yesu Kristo waje kugira mu bikorwa byo guhamba abantu gute? Anki nayo yakoreshwaga mu marimbi yo gushyingura abantu babaherekeje, bigaragaza ko bafitiye icyizere cy'uko bashobora kuzongera kubaho cyangwa ubuzima bwabo bukomereje mu yindi myizere. Twakubwiye ko anki isobanura ubuzima. None icyo kimenyetso ngo cyakoreshwaga mu guhamba cyane cyane abantu bakomeye, abami n'abandi bantu bibikomerezwa bakoreshaga icyo kimenyetso cya anki mu kubashyingura bifuriza kugira ubuzima bukomeje nyuma y'urupfu. No muri iki gihe ngira ngo abantu benshi n'ubundi bagiye kubashyingura bashyira imisaraba ku isanduku bitwa Abakristo, ariko abemera Kristo cyane cyane uko buriya Yezu abamuzi bazi neza ko afitanye isano no mu Misiri, ndetse Abayahudi bakaba baramwishe bavuga ko ngo yazanye icengezamatwara ry'Abanyamisiri agashaka kurishyira muri Isirayeli ngo asenye Imana yabo imwe. Ko Abisirayeli bari basanzwe bemera Imana imwe, ntabwo bemeraga Imana nyinshi, ariko Yezu we yaje avuga ko nawe ubwo ari Imana. Ibyo nabyo ni inkuru tuzaganiraho mu kiganiro cyihariye, tukabaganirira ubundi imyizerere ya Yezu yari yarayivanye he. Yari Imana ya Isirayeli koko? Ibi ya Isirayeli Abisirayeli bari kumwica? Ntabwo ariko bimeze, ariko ibyo sibyo turi aka kanya. Anki rero ngo mu Misiri ya kera yakoreshwaga mu mitako itandukanye, abantu bakayambara nk'imikufi ku maboko, mu ijosi amashenete, inigi, bakayimanika ku miryango y'inzu zabo kugira ngo bazirinde abazimu n'abakonikoni n'imyuka mibi, ndetse abenshi bakanayishyira ku myambaro, bamwe bakayishyira hari nk'udupensi, cyangwa hari abantu ujya bafashe udusaraba duto bakadushyira mu gatuza bakadufungisha agakwasi nko ku ishati, nko hano hejuru y'ibere gatoya cyangwa munsi yaryo gato. Abantu cyane cyane binjira mu bintu by'Imana by'Ubukristo, cyane cyane Abakristo Gatolika, Anglikani ndetse n'abandi nk'abo ngabo. Inkomoko rero n'amateka bya anki nibyo tugiye kukuganirira. Anki ngo bivugwa ko yatangiye gukoreshwa mu Misiri ya kera cyane, bikaba bivugwa ko n'igihe yatangiye gukoreshwa kitazwi, ariko ari igihe cya mbere y'abami ba Misiri, ibyitwa pre-dynastic period. Pre-dynastic period rero cyari igihe nyine cya mbere y'ingoma ngabe. Ubundi iyo bavuze ngo dynastic drum, ubundi ni nkuko tuvuga karinga ari ingoma ngabe, dynastic drum. Pre-dynastic period rero ni igihe cya mbere y'uko ubwami buza mu Misiri. Ngo niho iyi anki yatangiye gukoreshwa ahagana mu mwaka w'ibihumbi 3000 mbere ya Yesu. Ubu ngubu duteranijeho nyuma ya Yesu imyaka 2000, ubwo twavuga ko anki ishobora kuba imaze imyaka hafi hagati y'ibihumbi 3000 n'ibihumbi 5000 ikoreshwa mu isi, kuko yatangiriye muri Egiputa nyine mu Misiri.
Inkomoko y'ukuri rero y'iki kimenyetso cya Anki iracyavugwaho ibintu bitandukanye. Bamwe batekereza ko ishobora kuba yaraturutse ku ishusho y'izuba ruri mu rugendo rwaryo, ibyitwa anarema nirwo rukora akamenyetso kajya kumera nk'umusaraba. Mu cyitwa anarema, abize geography zisumbuye hari ku makaminuza cyangwa se astrology nibo basobanukiwe iri jambo anarema, cyangwa se mu gihe mu gice cy'uruziga rw'inkweto ngo za kera nabo ngo hajyaga hakunda kugaragaraho, hari abantu bari baratangiye ngo urabona ubundi Anki uburyo imeze, ngo hari abantu bayikoreshaga kera bakayirambika nk'urukweto bagahambiraho utugozi bakayifungira ku kirenge. Bamwe rero ngo bibaza niba ariho byaba byaratangiriye gukoreshwa, batekereza ko ngo cyaba cyari ikimenyetso cyo kurinda abantu nyine gukandagira mu mubiri bakaba bakomereka, nacyo kikaba ikimenyetso cyo kurengera ubuzima nyine. Ariko benshi ubusobanuro bwa nyabwo cyangwa bwizewe twakubwira nuko Anki ifitanye isano n'ingendo z'izuba mu kirere, uburyo izuba rizenguruka isi, cyangwa se cyitwa anarema mu gihe cy'umwaka. So iki kimenyetso cyakoreshejwe cyane mu buhanuzi, mu nyandiko zanditswe mu byitwa hieroglyphe, muzikari ekriture ya mbere y'abanyamisiri yabayeho ku isi n'ubundi no mu mihango ya gikristo ya Misiri ya kera, kuko Misiri ubundi ni naho ubukristo bwatangiriye nubwo bitavugwa abaromani baje kubushimuta bakabwiyitirira. Anki kandi ifitanye isano n'Imana Isis nk'uko twabikubwiye haruguru, imwe mu mana akazi y'ingenzi cyane mu myemerere y'Abanyegiputa, kikaba ndetse n'ikimenyetso cyakoreshwaga mu kugaragaza igitekerezo cy'ubuzima budashira binyuze mu kuzuka, urupfu n'ubuzima. Ngira ngo n'ubundi mwitonde mugereranye ibi bintu, kuko n'umusaraba wa Yesu tuvuga ko uzadufasha kuzuka cyangwa kugera ku Mana. Anki nayo kera yafashaga abantu gutekereza igitekerezo cy'uko bashobora kuzazuka. Ibi bintu rero ngira ngo muri kubyumva ko bifitanye isano. Ibyo byose byahaye Anki agaciro gakomeye cyane mu muco, mu iyobokamana by'Abanyamisiri, ariko n'ubu ngubu Anki turayambara bamwe muri twebwe. Nibyo twatangiriyeho tuvuga tuti hari abantu bambaye imikufi bazi ko ari imisaraba kandi ari Anki. Nubwo ibisobanuro by'umusaraba na Anki bijya kugirana isano, ariko kimwe kiri mu Bukristo ikindi kiri mu bupagani. Amagambo rero twakubwiraga kuri Anki nayo ngayo tugira ngo nawe uzijye utekereza ku mashenete wambaye. Nubwo Anki n'umusaraba nta kimwe gisobanura ibintu bibi, ariko ujye ubyambara ubizi neza ko kimwe ari ikimenyetso cy'Ukristo, ikindi ari ikimenyetso cy'ubupagani. Kandi ikindi twashaka kugusobanurira nuko ubupagani dufite aka kanya ari ubukristo dufite aka kanya. Ubu ngubu nyine aba Katolike, Anglikane, Pentecote n'ibindi ayo madini yose afite Bibiliya, yaba intagatifu yaba yera, ayo madini yitwa amadini ya Gikristo. Ubu bukristo dufite aka kanya ni ubupagani buvuguruye. Ni amagambo rero twakuganiriraga yarayo ngayo. Turagira ngo niba ufite igitekerezo cyangwa ikibazo twandikire tubwire, tuzagukorera ikiganiro ku bindi bintu byawe by'ubutaha. Ndagushimiye cyane.